Eu am respect că mi s-o ameze neza, varimba neza, vabzina neza, ariko keni so. Eu am zis că mi s-o arimba nirimbo zimfasha, numva, zinyuru mutim. Eh, ariko bose ndabakunda nuko nyine buri wese agira amaranga mutima ye agira uwakunda cyane kuruta abandi. Eh, ni nk'iyi ndirimbo rero ya Ken Sol uvuga uti baningiyo nyumvise kabisa ewana numva tu ndi muri paradizo ni yihese niba bashobora no kwiririmba baturirimbira nari bitura urabyemerewe kuna nago nari yamagi munyaganire kuro ntacyo uraririmba nyine nk'umuntu utayariye twumva umuntu utari yamagi kunaririmba ntago byari byiza era bavuga ngo nagaru guharara byashoboka ewa Marambo rera kandi muri modi yo kuririmba kabisa ari yo umuntu bigera ku munsi bikicanga ya guse ibyo nchatse kuvuga buriya y'umugore nyereje buri kimwe cyose agaba ari byiza aga ari byiza umugore agomba kumenya ko umugabo ari umugabo umugore akaba ari umugore ntabwo umugore ari buri kantu kose ngo umugabo ngo cyose arazanye ngo akira a Mugore mwiza nkagufata neza ku bushobozi bwanjye mfite ewana waba uri umukunzi wanjye utansabye bya mirenge ukansaba ibyo mfite ndabiguha kabisha n'abakunzi twakundanye barabizi sinya nizirika ngo ku buceri ndaguhereza kabisha ugasabara nabukunda ewana ugapfe gutakaza inshuti umuntu w'inshuti yawe ntukamutakaze kuko umutakaje kubona undi birakugora nanjye birangoye kuzabona undi usa n'uwo nari nakunze banari narihebeye bakamuntwara rero abantu mubafite neza nanjye nzabona nzamufata neza ukuntu yari ameze ntabwo ari inzobe cyane sinigikara arimo hagati n'imibiri yombi afite akanyinya meze neza sikagawe nkumva ndanezerewe niba undi nzabona nzamukuzamo iryinyo ntabwo byiza ari ibintu umuntu akundira ku muntu buryo avuga buryo aseka reka tubasuze abakurikiye Tuzuri TV aho muri hose mu bice by'isi abari mu Rwanda bari hanze y'igihugu tubashimira uburyo mukomeje kutugaragariza urukundo mukora subscribe musharinga video zacu ebana ku munsi turabona kabisa umutima urimo kudukorera namwe munyarukire kuri Tuzuri TV murebe ibitangaza muri kudukorera so umunsi wa none rero turi kumwe n'umuvandimwe muramubona ko numuvandimwe hano yohana ameze nk'aba Kofi numukongomani muri makeya so impamvu rero namutumiye ubushize muribuka ko muri weekend ishize twari dufite igitaramo cya Iwacu Muzika Festival hantu twahuriye mbona n'umujene ebana wizihiwe cyane uri gufilinga indirimbo murabona ko icyo gihe igitaramo kiri kuba murabona uburyo yari yizihiwe yishimye ubona ko ibintu arimo arabyina bimurimo
So ubwo nifuje rero kumwegera biba ngombwa ko musaba ko yaza tukagukorana ikiganiro kuri Tuzuri TV nkuko musanzwe mubizi ko nyine hano mu karere ka Rubavu hari impano nyinshi nayo navuga ko ari impano iri hano bityo kandi tubasaba ko mwakomeza kumuba hafi igihe cyose muzamubona video ze bana mujye bumenya ko hagiye gushya. So reka rero tudatinze atangire kwanza atwibwira amazina ye anatubwira icyo akora. Ya ndabashimira murakoze cyane muraho neza makuru ndabizi ni meza. Nanjye ndi Olivier Nkodushimana Olivier mura akazi k'ubuseriveri. Seriva neza rwose abantu bakishima iyo muza rwose ariko cyane cyane nkunda aba mama. Aba mama akobwa iwanyu ndabice bigacika. Olivier ese yuvuze ngo uri umuseriveri hari umuntu ashobora guhita yumva ibyari byo wasobanura neza iryo jambo umuseriveri bivuze iki? Ya ubuseriveri ni gukora mu kabari nkora mu kabari nanga inzoga n'ibiryo rimwe na rimwe ako niko kazi kanjye. Kuki ariko kazi wahisemo ese ubona ariko kazi ushoboye cyangwa si niko kazi ukunda bimeze bite? Ya sinari nshoboye kwikorera imizigo nk'abandi ariko akazi k'ubuseriveri nako nasanze kambereye ku mashuri yanjye ku mbaraga zanjye nibyo nasanze bimbereye kabisa kandi karangaburira tu kameze neza nta kibazo rwose. Nose Olivier ufite amashuri angahe? Uravuze ati ngo ku mashuri yanjye ufite amashuri angahe? Yega nagarukiye senior 3 mu wa gatatu nayini niho nize kabisa ubwo byaje kurangira gutyo mbivamo nkurikira amafaranga. Hari ijambo uvuze uti njye nkunda abamama n'abakobwa kubera iki aribo wumva ugomba kwitaho cyangwa se kuki aribo ukunda? Nuko aribo banyiyumvamo nanjye nkabiyumvamo ko hari abantu bagira urugwiro bagira neza ewana cyane cyane kabisa ariko n'abapapa ntibaze kwibagirwa nabo mbari hafi kabisa nabo mbaseriva neza nuko nyine nakundi nabo cyane cyane nabo mbaha umwanya. Cyangwa ukunda abamama kubera wenda mufite izindi gahunda mupanga ashazirenze izo dutekereza? Oya abamama ntago ari ukuba gukunda umuntu ntago ari ukumusaba izindi gahunda nk'izo mutekereza ahubwo gukunda umuntu ni umutima ni ukuba kugirira neza nawe ukamugirira neza ni nabyo byubaka igihugu. None se Olivier urabona hari uburyo abantu bakureba abantu bagatangira kukwibarishwa ngo mbese ngo bana ngo uriya bite bimeze gute mu by'ukuri ufite nk'imyaka ingahe niba wenda bitagora bitakugoye? Imyaka mfite 27 27 kabisa murabona ko ndi ndakuze kabisa nubwo mumbona n'umwana. Hari indirimbo ivuga ngo murabona ndi muto ariko umutwe ndi umusaza. Mukurikije amagambo yanjye rwose ndi umusaza nkeneye inkumi yo kubaka meze neza. Nose Olivier inkumi ukeneye ni inkumi imeze ite? Kuko ushobora gusanga hano ariho bise bibera ugasanga urabivuze umuntu wese atangira kuvuza ukeneye inkumi imeze ite? Nkeneye inkumi ifite umutima wo kubaka ifite ubwenge bwo kubaka ku buryo nabona ibihumbi ijana akabigira 200 ntabona ibihumbi senkane ejo bikaba ijana. Inkumi yunguka atari yayo ndi yo guhombya ngo tujye kuyarya inkoko. Yesu ubwo Olivier ubu uraho ngaho ku myaka 27 nta nkumi ufite kabisa witera? Nazo tu nta nkumi mfite izo nari mfite zaragiye abandi baraho narabaretse ubwo turaparika tu bitewe n'ingeso z'umuntu ugenda mukunda ugenda umubonamo nuko bimeze. Niki se cyatumye zigenda cyangwa wenda hari wabonaga ubapfusha ubusa ajya kugenda hari uwaguseze cyangwa se niki ubona cyatumye nyine agenda? Ya mu buzima hari ahantu umuntu aba ashaka kugera aba ashaka buri kimwe cyose ngo wenda nzaza n'umugore mfite inzu mfite inka zingahe mfite amatungo angahe ese tuzabona iki dutunga yabona adategereza akigendera kabisa ubwo nkasigara gutyo nshakisha nta mukozi mfite. Ibyo bitumye nibaza ese umukobwa iyo agiye cyangwa se umufiyanse wawe cyangwa se umufiyanse w'umuntu runaka iyo amucitse kuko nta kintu afite uwo mukobwa aba akoze amakosa cyangwa se
ababikoze nyine mu rwego rwo kwi rwo kwirengera rika mbivuge gutyo iyo umukobwa agiye kubera umushuti we nta kintu afite wo ubibona ute na makosa cyangwa abafite ukuri ashobora kuba afite makosa ku ruhande rwanjye ako ku rundi ruhande rwe na makosa bafite kuko bari kwirengera agiye ahandi gushakisha mu bundi buzima nyine kubera barabonye nge ndi mu mandazi tu nta kintu ndi kumubwira nta kintu ndi gutekereza ariko ku ruhare rwanjye nanjye nkabaza icyo nshaka kugeraho Rasi niki cyakorwa kugira ngo umukobwa ugumugumane wumva wakora iki nyine kugira ngo atagucika kandi urumva ko muri wowe ufite gahunda wende umukobwa batayibona cyangwa ni umuntu kugita ikenewe udushobora kuba atazi kumusobanurira cyangwa kwisobanura niki ubona umuntu yakora kugira gumane n'umukunzi we ikintu umuntu yakora kugira ngo agirane n'umukunzi we nuko ni umukunda nawe ugomba kumubwira imbogamizi ugira mu rukundo ukamubwira ibyo ushaka kugeraho yabyihanganira mukakomezanya tabyihanganira akaryenda ni nk'ibyo byambayeho ntabwo yabashe kunyihanganira kubyo namubwiye ntabwo twabanje kubyumvikana uko niko byagenze kabisa ako abantu bafite abakunzi mubabe hafi kabisa nanjye naragiye mara amezi atanu mu mujyi ubwo narahindukiye nsanga yaragiye kubera ataranyizeye cyane uravuze uti ngo wahindukiye usanga yaragiye kubera atarakwizeye cyane ese wowe ubona nta makosa hari icyo gihe wakoraga atuma akuvamo akigendera njye nari narashatse amafaranga nari ndimo nshaka amafaranga ngira ngo umukunzi wanjye nzagaruka mujyane ariko hari indirimbo yamfashe ngo ugiye ibugande ngo abataye ubutindi kandi nzi ko bamburirwa imbarara ubwo rero nanjye ubwo navuga ko muri make yancitse naramburiwe mu mujyi kabisa ngo namburiwe mu mujyi bituma namuzirikana ngo mube hafi kandi sinamuba hafi ngo mbone ibyo tuzageraho none se amaze kugenda byagenze ute ubu bihagaze gute se akazi waragakomeje y'amafaranga byageze urayabona bimeze bite ya amafaranga nagwira ariko ndacyashakisha amafaranga nagwira ndacyashakisha ndacyashaka ariko yaragiye rubatse ubu ameze neza nimwumve ngo numwe ni n'abatatu cyangwa bane ewana niyo mpamvu navuze ngo umukunzi uri hafi kabisa icyo wenda yaba agifite icyo afite cyangwa atagifite azaze twibane cye ku mafaranga mfite tuzabana mu mahoro nta kibazo atari nka babandi baza gusahura nabo nshaka bivuze ko se aramutse akugarukiye se akavuga ati hahantu nagiye nta kigenda urukumva witeguye kumwakira mukakomeza mukabana oya yagiye akagaruka ngo byarebeka nabi umugabo we kwa nyirabukwe iwabo aho bashingiye byarebeka nabi ntabwo ari byiza ko umuntu yagiye akagaruka ngo agarutse iwa mbere agomba kuzirikana n'uwo bari kumwe ko ubwo bukene na wa wundi wa mbere yari guhura nabwo ahubwo bakibumira hamwe bakagira icyo bageraho ese ndibaza mujya gukundana niwe ho wamuterese cyangwa se niwe waje kugutereta duhereze urugendo rw'ukuntu byagenze nyine kugira mbere y'uko mutandukana uko byatangiye ya tujya gukundana uko byatangiye hari uburyo umuntu mubona mu isura arimo mu bwenge bwe mu ndoro ye mu ngendo ye kumvura mukunze utigeze unamusuhuza utigeze unagira uti njye nsengera mu idini gaturika namubonye bwa mbere wanumva ndamukunze umva sinzi uko mbaye mu mutima wanjye namusabye akazi namubajije akanimero icyo gihe ntibyakunda aranarutsa ati wapi tuzaba duhura na telefoni ngira kandi nzi neza ko ayifite ubwo birakomeza nsubira gusenga turabonana mwizirikaho ewana turakundana kabisa urukundo rurazamuka nubwo yampapuye ahari nta kibazo nta nezerwa wamwiziritseho rero mu buhe buryo byagenze ute wajyaga umusanga he bya nyine ntabwo uri kuduha neza niba hari ahantu yakubwiye wamubonera urumva ko hari igihe cyageze murakundana kandi mukajya mubonana ni he rero wagiye umusanga tubwira ukuntu byagendaga ahantu nagiye musanga ku rusengero tugahana gahunda ahantu hariho hose tukabonana tukaganira rimwe na rimwe akanca amazi ubundi afite abandenze ubundi urukundo kugira ngo rufate n'ingora bahise ntabwo byoroshye biragoye mu rukundo abantu bakunda bakarupfusha ubusa biragoye kabisa ntabwo ari byiza
kwigora mu rukundo ugomba gukunda niba wamukunda ukamukunda niba atakurimo nabwo ukamureka ntabwo urukundo ari rwo gukinisha kabisa kuko nge narambabaje rwankoza ahantu naraye nariye ewa narahangayitse mwe bukomeye ariko ndizera ko nzongera gukundana nawe ubundi singo nzongera gukundana ndizera katazaba binkorera kabisa. Ajya kugenda se yaragusezeye cyangwa se washidutse yagiye ni gute nyine wamenye ko mwatandukanye? Ya ajya kugenda yarampamagara arambwira ati rwose watinze mu mugi none ndigende aho yanise byashoboka ko wanegereza nkaza tukabana ati wapi byararangiye arigendera ngo ndabwira ni uzagira urugo rwiza. Nge nagize ngo mwari mwarahuriye mu mugikumbe waramusize ntihe yarabaga ubwo twabanaga Nyabihu kuko ari iwacu abiwabo nanjye mbi wacu duha urugendo rw'inzira waciyemo kugira ubashe gukira icyo gikomere nyine yaguteye. Urugendo rw'inzira naciyemo kugira mve muri icyo gikomere ewa n'abandi mwese bapapuye batwaye abakobwa ko nshatse kuvuga mwese rwose urugendo umuntu abavamo kugira ngo avemo ku muntu yakundaga yongere yakire biragoye biragoye ntago ari ugupfa kubivamo biragoye kabisa ewa nariyondoye murabona ko nashonje ntago ari ugupfa kubivamo kabisa ntago byoroshye. Yose Olivier nk'umuntu none ukora mu kabari kwanza umaze igihe kingana iki ukora mu kabari userva maze umwaka ese muri uwo mwaka umaze ni ukuvuga ko nta kintu urakora uri kwihimura kuri uwo muvandimwe cyangwa se kuri uwo musheri wawe wakwanze ese ubereye aho ngaho gusa kandi nzi ko mu kabari hari uburyo nk'uko wabivuze ngo ukunda abakobwa n'abagore ntabwo byaba bifitanye isano n'uko ukuntu umuntu wawe yayagutaye. Aya na nkora kure y'akazi kure yo mu rugo mora no kure yaho yambona nago yambona ngo ndi kumwe n'abakobwa cyangwa ndi kumwe nande kandi abizi nayo ndi umuntu usabana ariko kubona kunze ewa abari bimeze neza. Nose muri abakobwa uba userva mu kabari nta muntu uraza kukubwira ati ngiye narakwikundiye uburyo uduha serivisi rwose ni ibya danje se nta muntu n'umwe uraza kubikubwira se aramutse aje kubikubwira wamusubiza iki? Ku bantu dukora mu kabari ni icyitonderwa gukunda nk'umukobwa wo mu kabari cyangwa undi wese uje gusanga mu kabari ntabwo njye natereta umukobwa wo mu kabari ntibibaho. Umukobwa wo mu kabari ntabwo ari byiza njye ntabwo mukunda mbaza impamvu mbivuze atari benshi wenda batabikomerekeramo ngo wenda mu kabari bakora inshuti nyinshi bakarasezerana ariko njyewe ntabwo mbikunda ntabwo ndi umukobwa wo mu kabari nuko neye abenshi baza bambwira ko bankunda ewana benshi cyane bambwira ko bankunda ko banshyigikiye ariko ntabwo mbakunda kabisa. Iyo uvuze ngo uwo mu kabari umukobwa wo mu kabari uravuga userva cyangwa uba wasohokeye maje kwiyakira ni uwuhe udakunda hagati muri abo bombi? Ari userva ari n'uza mu kabari ntabwo nkunda umukobwa wo mu kabari uza mu kabari cyangwa userivamo abo ntabwo mbakunda kuko uza mu kabari hari ugusohokanya ukaza mu kabari wisohokanya ari ibintu byinshi ukunda mu kabari ewe ntabwo nkunda umukobwa wo mu kabari. Aramutse rero abikubwiye ati ngewe iki kiganiro narakiyumvise numvise ko udakunda umukobwa wo mu kabari kandi ngiye maze igihe kinini naragukunze niyo mpamvu njya nza nkasohokera hariya ukora akakwizirikaho wabigenza ute? Kunyizirikaho kumbwira ko nkunda uza mu kabari hari uburyo nkubona hari uburyo witwara mu kabari nkubonamo kumbwira ngo warankunze rero byava kure sinzi uko byaza kabisa sinzi uko nanjye nabyiyumvisha. Mbere yuko rero twinjira kuri Iwacu Muzika Festival yabaye ejo bundi kuri Nengo wari wayitabiye banza none utubwire ni gute none uhagaze wongere ubigarukeho uvuge kuri singo uvuge ko uri tayari kubona umukobwa umeze gutya na gutya byose ubivuge none udute twikomereza. Ewana
ndi singo kabisa ndabari kubireba n'abatabizi mumenye ngo ndi singo eh ndi singo nubwo wenda amubona ndu umwana ariko nago ndu umwana pe nabibwiye bihagije nkunda kwishima nkunda kwizihirwa buri kimwe cyose ndabikunda kabisa kandi nkunda no kuzirikana abantu eh nta muntu njya ndangara na mu buzima bwe eh iyo ushaka ko tuganira turaganira ushaka ko tutaganira ntituganire ubwo njye nuko mpagaze Olivier rero ejo bundi ngira gutya dukubitana muri Iwacu Muzika Festival. Ese kira gitaramo cya Iwacu Muzika Festival wakibwiwe n'iki wamenye ute ko gihari? Yeah. Igitaramo buriya hantu hari abantu benshi ndakunda cyane. Kandi Olivier zina Olivier nkunda kwishima. Ndakunezererwa n'abantu benshi narageze sanga ari abantu benshi kose bameze neza bafite umuga abantu benshi batandukanye kusabyo muri ngewe nariyakiye ubwo ndi mugufi nariyakiye arabona abonye bandenze ako nabo ku buzima bwabo kabisha Imana ibafashiriza aho bari ni gute rero wamenye kiriya gitaramo nibyo nagiraga ngo banze kudusobanurira ukuntu namenye igitaramo ti telefone curanga radio naracyumvise kabisa ewan menya ko igitaramo kizabera hari kuri nengo azaba ari injyana beze neza ndavuga ni kiriya gitaramo ntabwo nyicikwa nakigezemo ndishima ewan mva ndanezerewe buri kimwe cyose ewa numvise nishima namwayemo primus yaguraga make cyane nkwe primus injyana muzika kabisa ewa ndishima mu bantu bose nisanga nkaho bose ari bagenzi banjye bose numva ndishimye ndanezerewe bantu rero tu muri hafi yanjye bantu turi kumwe nabonye uburyo munshyigikiye nabonye uburyo mumvana muri benshi Imana ibahe umugisha kabisa respect hariya se wamanutse wenyine ko cyari ikirori kandi urumva uvuga kuri single kandi uziranye n'abakobwa benshi abamama benshi wamanutse uri wenyine nagiye njyenyine ko nagiye niko natashye namanutse njyenyine kabisa ibintu byo kurangarira abakobwa ufite icyo ugamije ntabwo ari byiza muri bari abahanzi bose bari bahari hari Chris Easy, Bruce Melody, Bwiza, Kenny Saul, Bushari n'abandi ese n'indufana muri bari bose bari bashyira gihe wavuga ati ngenda manutse ngomba kureba umustari wanjye muri bari bose n'indufana bose ndabakunda ku bastari buba ubustari bwabo bose ndabakunda kabisa ewana respect kabisa bameze neza baririmba neza babyina neza ariko Kenny Saul niwe wanjye kabisa aririmba indirimbo zimfasha numva zinyura umutima ariko bose ndabakunda nuko nyine buri wese agira amarangamutima ye agira uwo akunda cyane kuruta abandi ni nk'iyo ndirimbo rero ya Kenny Saul uvuga uti baningiyo nyumvise kabisa ewana numva tu ndi muri paradizo niyihe se nimba bashobora no kwiririmba baturirimbira ntari bitu urabyemerewe kuna ntabwo nari yamagi munyaganire kuri we ntacyo uraririmba nyine nk'umuntu utayariye twumva umuntu utariye amagi kunaririmba ntabwo byari byiza hari indirimbo ariko nabonye uri kuririmba ya Bwiza wakanyujijeho sinzi niba uri kuyibuka ariko uko biri kose ntabwo isaba umuntu wariye amagi nkurikije ukuntu irimbitse iri hasi iratuje uko wayiririmba kose ya Bwiza sinzi niba uri kuyibuka era bavuga ngo nagaru guharara byashoboka murambore ntabwo ndi muri mudu yo kuririmba kabisa ari igihe umuntu bigera ku munsi bikicanga bikagenda ntabwo buri munsi ntabwo bihora ariko cyumweru hari igihe bigera bigahinduka hari igihe bigera nzi ukuntu bigenda kabisa mu gihe ntabwo bihora ariko cyumweru niki rero cyagushimishije kuri uriya munsi igihe witabira kiriya gitaramo niki wabonye uravuga uti bana bino bintu sinzabyibagirwa kabisa bana kuri uriya munsi ibintu byanshimishije ni byinshi nkabonye ko banampaye n'imana bampaye umutaka niba nzagira umugore akabyara nkaho umutiza se uzagugiharira uzaba umutiza uzaba umuntu sazaba ari umugore wamenye ukundi ibintu iby'umugabo ari iby'umugabo n'iby'umugore n'iby'umugore
Shua bisobanure rero. Eh nkagakoresha ko umugabo amudugora ragatinye. Eh naga ari ngombwa kukisanzuraho. Cyora kumubwira ni sheri yakira mbe ngutije. Kugira ngo atazagira gute akabicokoza cyangwa bifata nk'ibyo. Eh atazaho byavuye. None sinujya ku numvisha uvuga ko giye gushaka wifuza umugore ko uri singo none ubwo urumva utangiye kwitesha isoko niba wumva ko ikigaragara ushobora kuzasezerana ivangura mutungo risesuye kandi wenda umugore ushobora kuzashaka ivanga mutungo rusange none utangiye kuvuga ngo akumugabo nakumugabo nakumugore nakumugore so nujya gushaka uzasezerana mu buhe buryo rero Ya gusa ibyo nshatse kuvuga buriya y'umugore nyereje buri kimwe cyose aga ari byiza umugore agomba kumenya ko umugabo ari umugabo umugore akaba ari umugore ntabwo umugore ari buri kantu kose ngo umugabo ngo cyose arazanye ngo akira kirekire niba naracyuye umutaka nukubwira ni madame wanjye rero Tore narabyinye kandi nari namirije kabisa itutu yarenze. Uno mutaka wanjye ari kuzafata neza. Ariko mwiyani don mutakariya. Yahita nk'icyumweru kimwe cyangwa bibiri nago aho agaciro nk'uko wamanje kubimubwira mbere y'uko umu. Nose abagore bose niko bameze bose bafata ibintu nabi cyangwa numwe wabonye tutekereza ko ariko bose bameze. Ya abumwe agatukisha bose abagore bose siko bameze ariko abumwe agatukisha bose nose nuzana ufata ibintu neza waranyuze ukamubwira muri yo sans ukamubwira uti ngo fatura mutaka nago aronda ugutije urumva udashobora kwisenyera urugo hasenye wari gusenya aze nkubwiye ngo ndagutije ntago nawe nkuhaye kugutiza no kugutiza no kugwana kugwa kandi abantu tubana umuntu turi kumwe ntago namutera story ngo ndagutije wabigire big deal kabigire ngo biremeze ntahanda bari kubona ndi kubijyana nose Olivier kugira iyo mpano bayigwe ko nabonye wambaye ecouteurs za Primus na numutaka Niki wakoze aravuga ati bana mu bantu bose bari hano uri hano bari mu bantu tugomba guha impano niki bagendeye kugira avuga ati tukikatuguha impano Ya ari byiyumviro by'abantu nuko natangiye mbivuga ari byiyumviro by'abantu kubujyo numva umuntu namukunze kandi atakoze ibintu birenze atavinye gusumbya abandi ukamugenera kabisa ukavuga turi yawe niwe wanje bitewe nuko wamubonye Ngicyo nanga cyangwa cyo nkunda nanga gasuzuguro. Nanga gasuzuguro. Nanga umuntu mfatira ibintu nabi. Cyo nicyo nanga kabisa. Icyo nkunda sasa. Yo nkunda kwishima. Nkunda kunezererwa. Mugore mwiza nkagufata neza ku bushobozi bwanjye mfite. Ewana. Waba uri umukunzi wanjye utansabye bya mirenge. Kansa ibyo mfite ndabiguha kabisha n'abakunzi twakundanye barabizi sinya nizirika ngo ku buceri ndaguhereza kabisha ugasabara nabukunda ewana nuko bimeze icyo uzaba cyo muragendana icyo uzaba cyo muragendana niba ntegereje ko nzabona umukunzi ku bintu nshaka kumanza nageraho ntabwo nzagenda ngo mbure umukunzi wabura umukunzi se ntabwo nzabura umukunzi kabisha kandi ndabizi ubutumwa rero wagenera abashuti bawe cyangwa se abakunzi bawe cyangwa se abantu bose baraza kubona ikiganiro ni iki nk'ubutumwa wabagenera dusoza ikintu nasezeranye abantu b'abakunzi ugapfe gutakaza inshuti umuntu w'inshuti yawe nuga mutakaza kuko iyo mutakaje kubona undi birakugora nanjye birangoye kuzabona undi usa n'uwo nari nakunze banari narihebeye bakamuntwara Era abantu mubafite neza nanjye nzabona nzamufata neza
ibyo bitumye nshaka kwibaza nubwo twasezeraga yarameze ati koko muvuze yari mudushushanyirize nkatwe tutigeze tumubona niki cyari cyaragukuriye kuri we kugera ubwo muhurira mu misa ukayitusha kumusaba nimero ya telefone akayikwima ni gute yarameze muduhereze mu shusho tubashe kumubona ukuntu yarameze ntabwo ari inzobe cyane sinigikara arimo hagati n'imibiri yombi after akanyinya Nu am văzut niciodată. Cyangwa managing ibintu nkawe. Imana izabingiriye neza.